TV1 ndetse na Radio 1 biyobowe n'uwitwa Kakuza Nkuriza Charles wamenyekanye cyane ku izina rya Kensi, akaba n'umuyobozi w'ikipe ya Gasogi United. Televiziyo na radio abereye umuyobozi byifashishijwe na kampani y'abajura biyise The Marketing Program TMP mu magambo ahinnye mu kwamamaza ibikorwa byabo. Ibi bikaba byaratumye abaturage benshi bizera iyi kampani ku rwego ruri hejuru, bagashoramo amafaranga yabo ku bwinshi nyuma yo kubona no kumva iri tangazo tugiye kubumvisha kuri Radio 1 na TV1. Tugaruke hano mu mujyi wa Kigali mbabwire ko kuri uyu wa gatandatu ikigo cy'itangazamakuru cya TMP cyo mu Bwongereza gisanzwe gitanga serivisi zo kwamamaza kuri murandasi cyafunguye ishami rya Kimironko mu mujyi wa Kigali mu rwego rwo guha amahirwe y'akazi urubyiruko. Ibindi kuri iyi nkuru na mugenzi wacu Jean Baptiste Nkurunziza. TMP aho ikorera hose ikorana n'inzego za leta. Mu mwaka w'ibihumbi 2002 Londres mu Bwongereza nibwo hatangijwe ikigo cy'itangazamakuru The Marketing Practice TMP, aho gitanga akazi ku batari bake biciye mu kwamamaza kuri murandasi. Mu kwezi kwa gatanu umwaka ushize 2025 iyi kompanyi mpuzamahanga ya TMP nibwo yatangije ibikorwa byayo ku isoko ry'u Rwanda ndetse ifungura amashami mu turere twa Kayonza, Ngoma, Huye, Nyanza na Rulindo. Kuri uyu wa gatandatu tariki ya 14 Werurwe uyu mwaka w'ibihumbi 2026 nibwo hafungurwaga ishami rishya mu mudugudu w'Inshuti, akagari ka Bibara, umurenge wa Kimironko, akarere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali. Iyi kampani ya TMP bivugwa ko yatangaga akazi kuri murandasi maze uhawe ako kazi akinjiza amafaranga buri munsi. Nyuma yo kuganira na bamwe bari bayirimo batubwiye ko bakuyemo amafaranga, ariko nyuma TMP ikaza kubashuka ikabaha amafaranga y'ubuntu kuri konti zabo, ariko akaguma muri system ya TMP ngo bazemererwa kuyabikuzanya n'ayandi bari basanzwe bafitemo, dore ko ngo buri cyiciro cyagiraga igihe cyo kubikurizaho. Bakomeza bavuga ko iyi kampani yahaye bonasi ibyiciro byo hejuru kugira ngo umuntu wese uri ku cyiciro cyo hasi yongeremo amafaranga nawe abone iyo bonasi nk'abandi. Ariko siko byaje kugenda, kuko ngo kuva bahabwa ayo mafaranga y'ubuntu batongeye kubikuza na rimwe, ahubwo ngo TMP yakomeje ibasaba andi mafaranga agera ku 100,000 kugira ngo babikuze amafaranga bari bafite kuri konti zabo. Ngo kuko rero bari bamaze iminsi batabikuza, bari bamaze kugira amafaranga menshi ku makonti yabo, bakomeje kongeraho amafaranga kugira ngo babashe kubikuza, ariko bibi by'ubusa. TMP biranga, ibereka munsi y'ikirenge. Nyuma yo gufunga kw'iyi kampani bitunguranye, iriya mafaranga abanyamuryango bashoyemo amafaranga atagira uko angana, uwitwa Kensi afatanije na mugenzi we bakorana mu kazi umaze kumenyekana nka Mutabaruka, bishimye hejuru umuntu wese waba waragiye muri TMP, nyamara ari bo bihishe inyuma yo kwamamaza ibikorwa bya TMP.